sarizengeze hema abantu bakibitsi bigori byo mu mwaka washize bari buri isoko twabyejeje ikiro kugura 80 ijana bigeze mu kwezi kwa muna. Abaturage bavuga ibi nabo mu mirenge ya Musenyi na Marebe mu karere ka Bugesera ubwabo bariyemerera ko mu bihembwe bibiri by'ihinga bishize ngo bagize umusaruro uhagije bihaza mu biribwa ariko ngo ibisigaye babibura igisoko. Bagaragaza ko ingingo yatumye babura amafaranga yo kohereza abana mu mashuri yewe ngo no kwiteza imbere ntibyoroshye kubera ko bari bateze amakiriro hahuye n'ibibazo. Nk'ubu mwaka washize twahinze ibigori birera pe twakira ku isoko bitubona amafaranga mfite nk'ibiro nka 20 by'ibyo nahinze mu mwaka washize. Muri iyi sezo yo kwa gatandatu ntabwo neje umufuka w'ibigori ubu sinavuga ngo ndikenoze kitwa imyaka munzu. Na mafaranga ya ni makeya ku bitewe nuko n'imbuto igura kushobora kuyigura yenda nk'icyona 170 ariko byakwera 400 500 300 gutyo ehe wakiguze kumesha ugiye guhinga neza nk'ubikiro cy'ibishyimbo cya 250 300 wahazabona ihene se cyangwa nawe kujyana umwana ku ishuri ntako ibyo byo byavamo rwose kuko amafaranga ni make cyane ku myaka. Ibigori narabimaze bikoboza kabonga nihera abana kubera ko nabonaga ko nimbishora n'undi nta mafaranga ahagije ndi bubone ngo narabirangije cyo nsigaye ni ibishyimbo gusa ariko nabyo nabyo turabigerereje kuko aho kugira ngo uhombe ubiha abana bakabirya nta kundi. Kindi wateganyaga kubikoresha usibye kubiha abana ngo birire oya n'eso nta mafaranga nagomba gukuramo nk'abarihira mu ishuri bakiga. Icyakora aba bahinzi bo mu karere ka Bugesera baremeza ko iki kibazo kitari gisanzwe barakeka kwibura ry'isoko ryaba rikomoka kuri iyi ngingo. Ntabwo ryari risanzwe ribura ikibazo cyabayeho ni covid ikibazo cya covid cyabayeho n'impamvu isoko ryabuze kandi impande n'impande byajyagamo harafunze n'ese nk'ubu yajyaga hariya mu mujyi wa Kigali habaho muri guma mu rugo ubwo rero biba ngombwa ko ibintu bigira bite bidindira ubu nk'abantu babagaza cyangwa ubwo bajyaga inaha ntabwo bakiza cyangwa ku Gisenyi ntabwo bakiza niyo mpamvu ibintu byacu byaheze hagatana hagati kubera ko nta batakibona inzira bazamo kubera ikibazo cya covid. Nubwo aba baturage bavuga ibi ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera bwo siko bubyizera hagati abo barasaba abaturage babo guhunika. Madamu Angelique Umwari ni umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu bw'aka karere. Ntabwo twavuga ko isoko ryabuze kuko abejeje mu gihe cya mbere twari dufite izo kampani twakoranye n'abacuruzi bacu barabaguriye abo bagiye basigara ikibazo kimwe bagize nuko umusaruro utari mwiza nuko bejeje nyuma batahinze mbere nk'abandi ariko igisubizo kirimo ni na cyiza ntabwo tugomba no kugurisha imyaka ngo tuyimareho tugomba no guhunika tugategura igihe kiri imbere tukazanacuruza neza ariko tutimazeho umusaruro. Ubuyobozi bw'aka karere kandi bavuga ko abahinze mbere babonye isoko kubera ko ngo aka karere kakoranye n'abashoramari bagura umusaruro w'aba baturage bityo ngo abanabo bagomba kujya bahinga mu ba mbere kugira ngo babashe kubona ababagurira ariko ibyo bagaragaza ko kugeza amagingo yabyabahezeho igisubizo cy'aka karere ni kimwe ngo bagomba kubibika bagategereza igihe ibiciro bizazamukira.